mu masosi yose Santana amaze gukora. Isosi yavuze ati iyi niyo sosi y'ibihe byose sofa kugeza akakanya baye ati iyi niyo sosi y'ibihe byose kabisa. Cyo kibazo ko ah ndabizi n'ubundi ndi nko kubaza umubyeyi ngo mu bana ba ufite ngo ngukunda cyane no we ariko hari yandirimbo uvuga ati man iyi ndirimbo yaratugoye twashyizemo imbaraga nyinshi abanyarwanda banayakira neza indirimbo wavuze kuvuga ati bro iyi niyo yatumye abantu cyangwa nange ubwanjye nagera ahantu umuntu kwa kundi umuntu akubwira ati Santana nyereka indirimbo wakoze imwe ukayitumbwira ati niyi wenda ntabwo ukora neza cyangwa se nanikora na projet mwumva umusa niyayitwaye agahita yijyana undi mu producer atana kubwiye yego atanambwiye mu by'ukuri ntanasohore na byiza kurusha ibyo nakoze. Twongeye tuguhereze ikaze rero hano kuri Dop Rwanda to all the dope girls and dope boys mukurikiranye Dop Rwanda neza rekomeza fresh it's your dope boy rero iradukunda Bertrand aka Baucheng aka iradukunda w'Imana umuntu wa Kristo Rwamagana's finest nizere ko umeze fresh y'amajyepfo majyaruguru y'umujyi wa Kigali ndetse n'abaturebera muri diaspora nizere ko umeze bon uyu munsi turi hano muri studio ya High Five. Abenshi bagiye bayimenya nkeneye umusaza avuga ngo High Five mzee ariko ubu ngubu none ni it's a big deal ni ikintu gikomeye cyane ni ikintu kinini gitunze abagabo batari bake gitunze abasore n'inkumi kabisa bameze fresh. Uyu munsi twagirira amahirwe yo kuba turi kumwe n'umwe mu bagabo n'umwe mu basore bakorera ahangaha bamwita Santana umusaza. Happy New Year, my brother. Happy New Year, bro. Where's the freshest? Yeah, fresh, guys. Namor. Namor. Man, jere katowazo tunahera kuri jingo. Nivari jingo, nivari slogan yawe. Ngo Santana sauce. Uwadu kore imisupari. Imbere cyane. Bari vibe zigendera. Ako kantu katurutse man. Abandi urumva ngo Santana mix, Santana on the ngo the beat, Santana on the what. Kuki wowe noneho wabyise sauce? So no kuvuga ubundi byatangiye nitwa Santana then nyuma nza nkurikirana umuziki ndo mu musicien sauce ubundi ni bisanzwe ni term ikoreshwa no mu muziki bisanzwe no kuvuga ngiye nkora umuziki usanzwe ariko ibyo nongeramo ibituma indirimbo igira uburyo igira flavor iyo niyo sauce kandi iza yihariye iza ari vibe aba yabyiza nihari man abantu umuntu ashobora no gutangira kwitekereza akavuga ati ngo Santana ni producer umaze kugira izina utakuzwa ngo nta muziki azi cyangwa ntagakunda kumva nawe twatujingo twaba producer tuba turimo hari abantu baba batari yumvira beat tukakitahira Santana yatangiye production ryari like mu buryo bw'umwuga natangiye production 2019 iri kurangira ni ukuvuga ngo Santana ubu ngubu 2022 agiye kuzuza hafi imyaka itatu ubwo umwaka uri kurangira zaba ari imyaka itatu Santana atangira muri studio sasa natangiye muri studio yitwa Kiwundo iyo studio na niyo navuga natangiriye mu nyine nsa nk'uwimenyereza noneho mu buryo navuga bw'umwuga noneho bweruye nibwo nahise njya Sanity kwa muri general muri uno studio sinzi niba icyo gihe ngiye ni nabwo nakumenye ubwo gihe urumva aho niho ntangire 2019 irangira nkumenya uri mu ma projet menshi bya Atari n'umusaza niyo Bosco. By the way, to nabizi ko uri official producer wa MIE muri ndahabi Irene Entertainment cyangwa Empire. Bosco mwahujwe nande? Bosco rero ukuntu twahuye ni ukuvuga nagiranye ibiganiro na Seka arambwira ati mfite umwana ndi gufasha wazi ukamufasha mugakora indirimbo so nibwo twatangiye ku ndirimbo yitwa ubigenze ute so twumva birakunze then biba ngombwa ko tugumana cyane ko duhuza vibe muri studio n'umuntu duhuza umuntu atakundi
kimwe mu bintu nzi nuko uri umwe mu producteurs bimworohera gukorana na iyo bond we na NIYO BOSCO yaje kubera ubigenzo ute cyangwa nuko mwahe mu kirinyamirambo nyine kwa seka no kuvuga iyo bond kuno yaje uko umuntu mugenda mukorana mugenda mumenya naho byinshi so Bosco kuno twagiye dukorana twayikoranye ama projet menshi cyane so ayo ma projet niyo yagiye atuma nyine natwe imikoranire irushaho like kwihuta no koroha hanyuma uvuye San City muri studio ya Seka ukitukomereza he muri High Five kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu uracyari muri High Five winjiye muri High Five rya ni mu ntangiriro za 2020 umaze mu mwaka ubu ngubu wendurenga ya So man reka twiganire kuri Santana muri production rw'abantu bamaze kubyumva iyo nzira yose indirimbo nkabo bigenze ute one of the big songs kabisa twagize kuri NIYO BOSCO gikomeje no gukora n'izindi nyinshi wagiye gukora peer pressure no wayikoze niba ntibeshye ishyano rya byose urumva indirimbo zose za NIYO BOSCO inyinshi reka turi kuvuga zose inyinshi muri zo niyo wazikoze hari n'abandi bantu benshi wagiye gukorera Santana kugeza ubu ngubu imyaka irenga ibiri uri muri game professionally ni iki kintu noneho umaze kwiga uvuga ati man iki kintu kirarenze tu ubundi mu muziki ikintu cya mbere byanyigishije no kwihangana no kwihangana nkitangira umuziki nagiye nyura mu bintu byinshi abantu baduca intege ati ibi bintu wenda ntabwo ukora neza cyangwa se nanikora na projet mwumva umusa ntiyayitwaye agahita yijyana undi mu producer atana kubwiye gatana ambwiye mu by'ukuri ntanasohore na byiza kurusha ibyo nakoze ahubwo akabikora niba ari uko wenda ari ukiri ukizamuka sinzi ukuntu nabisobanura so no iyo hatazamo kwihangana cyangwa se hatajemo kwihangana ntabwo mba nkora umuziki kuri si ikintu cya mbere nigiye mu muziki ni ukwihangana no gukora cyane of course uburyo umuntu abajije ikibi abaza n'icyiza icyiza wungukiye mu muziki ni ikihe musaza ni inshuti abaja ya nagize inshuti nyinshi kabisa nagize inshuti nyinshi ubwo nimvuga inshuti na connection birajyana so usanga umenyanye n'umuntu umwe akakonnectinga n'undi kandi nshobora kugukuraho ikintu kimwe nkagenda nkakura kundi ikindi so ni gutyo connection navuga ko ariyo nakuyemo na friendship bisanzwe umuntu ashobora kwibaza akavuga ati kuri Santana mu ndirimbo umaze gukora ibyo byose ntabwo nakubaza umubare kuko ni nyinshi hari ni ntabwo aka kanya ariko ibyo byose uzi range uvuga ati wenda ni hagati ya 50 na 60 cyangwa se gutya ariko mu ndirimbo zose Santana amaze gukora mu masosi yose Santana amaze gukora isosi yavuze ati iyi niyo sosi y'ibihe byose so far kugeza aka kanya baba ati iyi niyo sosi y'ibihe byose kabisa icyo kibazo ko ndabizi n'ubundi ni nko kubaza umubyeyi ngo mu bana bawe ufite ngo ukunda cyane ni wowe ariko hari ya ndirimbo uvuga ati Imana iyi ndirimbo yaratugoye twashyizemo imbaraga nyinshi abanyarwanda banayakira neza indirimbo wavuze ukavuga ati bro iyi niyo yatumye abantu cyangwa nanjye ubwanjye nagera ahantu umuntu kwa kundi umwe akubwira ati Santana nyereka indirimbo wakoze imwe ugahita umubwira ati niyi so rero hari ukuntu nagiye nkunda gukora indirimbo zigakundwa ariko njye nshobora kugenda kuri side yanjye nicyo kibazo ugasanga muze ibyo abantu bagiye n'ubundi turi kuvugana na Santana turi kuvugana na Santana ubwo ikibazo uko ukibajije niba indirimbo Santana yakoze akumva niyo sosi ya mbere ya danja akoze twavuze ngo Santana akora amasosi menshi isosi Santana yakoze akavuga ati iriyo sosi ya danja iyo nakoze nkumva ndayikunze cyane harimo navugamo nkawe bigenze ute buri bigenze ute iri mu ndirimbo y'ibihe byose kandi iranigisha cyane iri mu ndirimbo nakoze numva ndishimye kaza nini ndirimbo yitwa nahawe ijambo nayo iri mu ndirimbo nakoze nkishimwe ibyo byose mbihuza nuko abari nk'ama breakthrough mba narakoze nabo nayakoreye akabagirira akamaro nanjye
iyo umugenzi wanjye atsinze nanjye mba nsinze. Impamvu wo zigira nini nuko zagiye zituma abantu bazikoze yaba vestinador ka sikuri nahawe ijambo zituma abantu babamenya no kuri ubigenzo to of course niyo atumye tumenya niyo Bosco niyo mpamvu zigiza danje. Hanyuma indirimbo wakoze ukavuga ati sha indirimbo nuko abanyarwanda bayakire neza ariko nyina yinyifitiye ubwoba. Wakuri indirimbo utayizeye uvuga ati sha bro ntayo. Indirimbo zose nkora mba mfite icyizere ko zakundwa. Iya flopinze wari uzi ko iba ukundwa. Reka tureke gukoresha ijambo guflopinga. Iyo abanyarwanda ntabwo nayivuga kubera impamvu zanjye n'iz'umuhanzi ariko irahari ariko ntabwo yabura of course murabizi muri business ni ups and downs ni ibintu kuvuga ngo hari indirimbo Santana n'uwo muhanzi tutazi tubizi nakoze mukavuga ati bro roro bugi turufashe wani kampindukirana rwose nkavuga nkakubitwa n'inkuba abana ariko sha nakundi tu. Hanyuma bro hari ikuntu abantu hari amagambo yagiye avugwa kera mu kwa producer ba kera ngiye nkunda gukoresha igihe aba kera kuko abo ngubu abonzi nka gahunda twari dufitanye twayikoze imashini bizimye. Aba kera bajyaga bagira akantu ko kwica gahunda ako kantu ku ba producer b'ubu ngubu mu mboni yawe nk'umu producer ubona karimo kwica gahunda ukaba wemereye umuhanzi runaka akamubwira ati bro indirimbo yawe abantu ndayirangiza irangire fresh saa saba umukobwa wewe ndakaba yanabwiye abantu ko ari buyisore saa saba n'igice wowe bikarinda bigera nka nyuma y'iminsi nk'itatu utarayimuha ibyo bintu biracyabamo mu muziki. Ibyo ngibyo ni rimwe na rimwe bitewe n'impamvu zitandukanye. Urugero niba wenda nari nakwemere proje ejo nkagira ikibazo wenda nkarwara iyo ni impamvu ishobora gutuma proje itabonekera igihe. Njye nko nigendeyo ku ruhande rwanjye ntabwo mfa kwica gahunda kuko kenshi mba nakoze schedule ukuntu abantu bagenda bakurikiranye njye igihe runaka kiba ari icyo. Murashobora no kubibaza bavuga ati ubundi nko ku munsi Santana bishobotse yakorera abantu bangana amasaha 24 kubakorera kuba recordinga cyangwa kurangiza indirimbo guhereza umuntu session okay guhereza umuntu session njyewe 3 hours session ibirangiye kandi ibintu beat bayakozwe nana recordings indirimbo yarangiye nyine recording yarangiye wenda akazageramo byo cyo ya kumuna akazagira tuko yengeramo nyuma. So mu bantu maze gukorana nabo umwanditsi wa danje niyo Bosco avuyemo kuko ndabizi ko ari bugiye kuvuga umwanditsi wa danje nyuma ya niyo Bosco mumaze gukorana ukavuga ati uyu muntu niyo Bosco baramutse wenda mbonye ikiraka cyo kwandikira umuntu indirimbo niyo Bosco adahari wenda ari mu kazi kenshi nahamagara n'umuntu so mu bahanzi hari umuntu hari umuhanzi witwa Blaze sinzi niba ndamuzi sinzi niba umuzi Blaze buriya yumba boy Blaze azi kwandika agira azi gutekereza kuririmba ikintu mu gihe cyacyo ashobora kuba ati wenda iyi topic ngiye kuyandikaho indirimbo ukuntu itangiye kumva igenda yubatse kurusha kugenda nyine igiye uko igenda irangira igenda yubatse so ntabwo ashakisha kabisa ikibazo ni uko twamubuze asigaye aragiye muri filime ntabwo afatika nawe saza nicyo kibazo Bureze niba uri kutwumva dusayidire dukeneye imizigo myinshi yawe turabizi ko hari abantu benshi bandikira ntabwo tuvuze amazina kandi indirimbo zigahitinga ndamwishakira kabisa wowe uramushaka kaza ndamushaka ubwo musaza ariko nabyo niba ntari ibi byarimo yabere byemo birabonika cha nyine ubwo nta mukecuru agomba no kubaho neza reka twikomereze hanyuma mu bantu mumaze gukorana umu vocalist uvuga ati ngiye mbonye kiraka cyo kuririmba wenda nko muri publicity wenda ya company runaka bakansa mu muntu wo kuririmba ntahamagara n'umucamo cyangwa n'umucamante abaririmbyi se ngiye abahanzi bose mba numva baririmbye neza baririmba neza abahanzi bose
aho kugora arubuje kuza bari agasaba ko arukuna producer ngo mujye mugira gutya kugorana buriya kugorana ntabwo ari ibintu bigoye ushobora akora uri kumva kugorana n'ese ibintu bigoye nuko ushobora nshobora kukubwira kantu ugasubiremo kubera ko wowe nanagakoze mu buryo bwanjye kugasubiramo bikakugora cyangwa se umuhanzi akaba yaje afite stress no rugero akaba recording umunsi bikamugora so byo rero bitandukanye no kumva output no kuvuga indirimbo bishobora no kugorana ariko ikarangira ibaye nziza hari ikintu cy'aba producer rero ndenda cyari ku producer bakera cyangwa nabubu kitwa kwambura ahanga abahanzi mwarabamaze umuntu ashobora kwibaza akavuga ati Santana uri muri high five entertainment niwe ntibeshye tumwitegeho iki mwaka 2022 gahunda no gukora cyane mfite proje nyinshi cyane ubu ngubu mfite nziko zigiye gukora ibintu byinshi uyu mwaka ni njye namwe ntago nzabaryamisha kabisa gahunda ni ugukora Gahunda ni ugukora dukora imiziki kabisa gahunda ni ugukora imiziki indirimbo wenda waba ashobora kuvuga ati wenda mu minsi mike yakozwe na Santana igiye gusohoka ni wenda ntutubwire izina ariko tubwire umuhanzi ubwira ati mutipe cyangwa mfite ibyo ngibyo biragize ariko barazumva vuba mu minsi mike cyane indirimbo barazumva kandi zirahari nziza hanyuma mu bantu mu bahanzi bahari mu mazina manini dufite umuhanzi uvuga ati umuntu umukoreye indirimbo ngewe nkurikije uko akora ampaye amahirwe tugakorana namukoma ikintu cya danje ninde aba umuhanzi ukomeye ni ukuvuga umuhanzi mukuru mu bahanzi bakuru ndavuga mu Rwanda cyangwa umustari umustari mu Rwanda icyo kibazo nacyo uze umusani ukomeye katurebera ako buriya buriya Senderi ni sabura Senderi ndamwemera nawe kabisa Senderi aguhaye amahirwe mugakorana wamukoma ikintu namukoma ikintu kirenze wamukoma kamba yatanje nubwo ngo Senderi agushake umuhe kamba ntari bikabisa agusabye rububu sura ifite ndemwayiko mumazi direct karari reka turi gusoza umuntu ushaka gukorerwa na Santana hari umuntu wenda uri kutureba ubu ngubu avuga ati uno musaza ashaka kunkorera indirimbo ashaka kunda bizuko mukora na publicity n'ibiki byose ikintu cyose cya audio production ushaka ko Santana aza ari wubi mukorera aragukura ya visitinga kuri IG yanjye ni Santana slash RW na nimero zirari na bizi mutanga nimero ntari bikaje no kuri IG ndagusubiza rwose 0 7 5 7 1 34 hanyuma muri serie kabisa aza akuvugisha mvugije kabisa arakarugiye nawe uribaza nageza Santa aka gakapu kaba karimo iki ekisitano ntibakwirwamo
kakapu se kara kadripu na kadripu bisanzwe n'uko n'uko umuntu ashobora kwambara deshire n'uko ashobora kwambara chanete ubu harimo iki akenshi nkunze kuba nitwaremo flash akenshi no na chargeur nibyo kenshi ariko nyirizina nkambarira drip gusa to kuba gahari gusa nuwe ninde muntu kwambika ikigari ni anxi designer anxi rekana we tumutere sharat umusereka ngushimire ubundi ubwo amahirwe masa kandi ubwo urabizi ko kuri dop randa ni mu rugo respect yes.